Rwakagororo yahuye n'umugenzi wigendera, maze agira atya amunoba urushyi, ararumunimba rwose, ngo asange yamwibeshyeho, yari yamwitiranije n'umuntu wari waramwambuye, niko kumusaba imbabazi, undi nawe ntiyabyemera, ajya kumurega mu buyobozi. Rwakagororo acibwa amande y'1000. Uko yagatanze inote y'2000, ayo kugarura arabura, nuko acunga wa mugenzi ku jisho, aritunatuna, maze amwasa urushyi rwa kabiri, ati ntibikuvune ugarura, nayo asigaye yahamane. Ubwo ngo yari amaze kumenya ko urushyi rumwe ari 1000. No, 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 no. Umwana wajyaga yanga kwambara ikariso, maze nyina akamukubita. Nuko rimwe umwana abaza nyina ngo kubera iki akunda ko yambara ikariso. Nuko nyina amusubiza ko ari ukugira ngo ahishe icyubahiro cye. Nuko rimwe haza abashyitsi kubasura, wa mwana yanga kubimukira, babuze aho kwicara. Nuko nyina aramutonganya ngo wa mwana we wagiye wubaha abashyitsi. Nuko umwana avanamo ikariso atangira guha abashyitsi icyubahiro. Toreze kuri uyu murwayi wo mu mutwe winjiye mu rusengero afite inkoni, ahagarara ku muryango avugira hejuru ati uwo mwategereje kuva kera araje. Abakristo barikanga, ahita ajya imbere yabo ati nababwiye ko nzaza nk'umujura, ariko ntimwumva ngo mwihane, none ngiye kubahana. Batangira gusaba imbabazi, nawe ati nababwiye ko ningaruka nta mbabazi nzaba nzanye. Ahera kumwigisha akubita kugeza ku muntu wa nyuma wari muri urwo rusengero. Arangije arasohoka, ageze ku muryango arababwira ngo ejo nzagaruka kubahana kuko muteretswe ko ndi umurwayi wo mu mutwe. Bazize akabamba. Umugabo yashatse umugore akajya amubwira ngo basangire inzoga, undi akamubwira ko atajya asoma ku gasembuye, ariko umugore yabona umugabo arenze irembo agahita afata ku mafaranga umugabo yamusigiye yo guhaha agatumiza manyinya. Umunsi umwe umugabo abwira umugore ko agiye ku kazi ari butahe ku mugoroba. Agitirimuka umugore abatumije manyinya nk'uko yari asanzwe abigenza. Umugore atangira kunywa, agiye kumva yumva umugabo aragarutse, ahita afata rya cupa arihisha mu ngutiya. Umugabo araza amwicara iruhande, batangira kuganira. Umugore arahaguruka yibagiwe ko afite icupa ry'inzoga, rirataraka, inzoga ibiramenetse n'ikimwaro cyinshi, ati sheri uzi ko nibagiwe kukubwira ko ndwaye indwara yo kwituma amacupa. Umugabo Nyabyenda wagize atya arataha, nuko ageze iwe asanga mu baturanyi hari urusaku ruteye ubwoba. Nawe abaza umugore we ati ariko se hano hirya ko bafite urusaku habaye iki? Umugore we aramusubiza ati ngo bafite za birthday party. Umugabo arongera ati ni iyande se kandi? Umugore ati ni iy'umwana wabo witwa Tuyu, kuko Nyabyenda yari yarabujije umugore we kubuyera mu baturanyi. Nuko rero ahita azamukana uburakari bwinshi uwo Nyabyenda nyine ati wabwiwe n'iki se ko ari iyi? Umugore n'ubwoba bwinshi ahita asubiza nk'abandi banyarwanda bose ati none se ntibakomeje kuririmba ngo happy birthday to you, ati ubwo ni iya to you. Umugabo avuze ko bigenza araseka, arakumbagara kuko kwacu.